Gira vuba. Oya, ntabwo ari chéri wawe. Ndetse uyinda ni iyawe. Ntabwo uraguhaye amafaranga se? Ntabwo manda irarangira. Ntacyo sinzajya Umwana mukoraho. avuke maze mbone n'icyo umukora. Ntiwemerewe kuyikomeza n'intebe yicara, ahubwo urimo uramutse. Remera mvunike, nzagakora, ariko uyu mwana azavuke shaka igisuzuguriro cy'abaturanyi ngo umugore wanjye ga natwite. Ufite inanga z'ibihugu. Inanga zanjye ni ibihugu. Warahuritse ibinanga byawe. Ntuzabivuge. Wimwegera taruka inde yavamo. Ntuzabivuge, ntuzabivuge. Genda woze amasahani n'amasafuriya. Babyiruka Waramutse neza, bite bite kadogo? Sawa, ni sawa rwose. Ndabona akazi ukamereye nabi. Namere nawe. Kora akazi sha, kora akazi. Ngiye mu kazi. Ngiye mu kazi. Nawe ushaka. Urashaka? Ushaka ko tuganira. None aho uba ugiye mu kazi? Ese ubu ni ngombwa kubwira? Nta kibazo, bwira ndahita gusa ntakerera, ariko nta kibazo. Nyine icyo nashaka kukubwira, urabona igihe twabanye, igihe nyine imyaka ishize tubana. Aho kadu wajya ukora akazi kawe. Bosi, bosi, bosi. Urumva imyaka ishize tubanye, abandi twashakiye rimwe rwose barabyaye, bamaze gukuza, njye habe n'akana kamwe, kandi urabizi neza yuko ari wowe ufite ikibazo. None se nyine si ubizi ko agifite ikibazo? None urifuza ko byagenda gute? Oya, shaka uburyo bigenda kabisa, ntabwo ugiye. Nanjye ndi umuntu w'umugabo, sibyo? Kwihangana narabirambiwe pe, aka kanya aho bigeze kwihangana ni Tuza ariko kado wakoze akazi kakuzanye sha, ariko uru rukoze ubundi. Bosi, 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 bosi. Uri kumva, sinkagiye stress za kino gihungu ngo ngire na stress zawe, sibyo? Ndaje ndaguha igisubizo, ihangane, komeza ihangane, ndarara uyu munsi nguha igisubizo, wituze, ndarara nguha igisubizo, sibyo? Ndaguha amafaranga, tuza, ndaguha amafaranga, uri kumva? Tuza, genda guha amafaranga. Ba amafaranga, bosi, ko nemeye amafaranga nkamutera inda, uwo mwana navuka tuzamufatanya. Nta n'uruhare na ruke mufiteho. Ere, ere, ere. Nta na ruke. Njyewe nera inda aba mwana mumurere ari uwanjye. Hanyuma nguhaye umugore uzarongora ku buntu, abandi bajya kugura indaya, amafaranga nzaguhaye nayi. Ubu sinanga zanjye ziroroshye, ntacyo bosi, reka nguce Kadogo, amafaranga. tuza. Bosi, Menya reka ko ndi nguce boss. amafaranga bosi. Menya ko ndi boss. Reka nguce amafaranga bosi, ariko udatera akabariro nawe ntabwo bosi, reka nguce Gabanya amafaranga. ibigambo, Reka nguce gabanya amafaranga. ibigambo. Ntacyo, turajya muri komisiyo, 300,000. Eh? 300. 100,000. Umuntu agura angahe bosi? Umuntu wamugura 300,000. We ntabwo uzaba wishimye Wishimye se? We ntabwo uzaba wishimye. Wabigumanye se akabiha abandi ku buntu? Mva nkubwire, uciye 300,000. 300. Reka nguhe 150,000. Kereka n'umigi itanu, umwana akazaba afite urupande rumwe rwanjye, nawe urundi rupande rukaba urwawe. Aho kibera ikintu, ubu se ukorera angahe? Ntabwo nguhe 20,000 ku kwezi. Ntacyo, ariko ntabwo intanga 150,000 zanjye ziba zabigiye. Intanga zanjye ziba zirimo Ntabwo zitavuyemo. uziroteraho zigatakara mu mashuka Niyo nijoro. tuzabyara abana bane, ubwo nzabyara batatu, umwe arabagiye. Umugabo ntabwo intanga zijya, ariko ubwenge bw'abakozi, abakozi mwabayemo, umva ukuntu bimeze. Ni Umugabo 300. agira intanga ziba Entere empu. Rero mva nkubwire, sibyo? 300 ngomba kuyaguha, ndayakwemereye, sibyo? 300,000 ngenda bikwemerera, ariko mbikwemereye kuko mbabaye. Nzaramuka numva byarenze runo runwa rwawe Wapi. byagiye hanze. Ndarimira rigere mu nda ngo bi. Kandi ntabwo wemerewe kunsuzugura, uri kubyumva? Ntabwo wemerewe kunsuzugura. Uhaye akazi kubera ko mbabaye, ngenda cyari bosi wawe. Uracyari bosi. Uri kurega amatwi? Ndabyumvise. Nuramuka unsuzuguye nzagutumura. Nta kibazo bosi. Kandi ningutumura nzi neza ko utazabona akandi kazi ahandi. Mata, wiriwe neza? Ni meza kabisa. None se ko ndeba ijiri wayishyize ahantu utari mu kazi? Ndimo ndatega ndihuta. Oya, ndi mu kazi boss, ndi mu kazi. Hari ubwo ibijiri bigutari cyo ukaza kumva ntabwo umeze neza. Kumva ibyunzwe byabaye byinshi, ukaba wikuyemo. Ese boss, tujya neza? Ngiye Kigali Hayiti. Kigali Ariko Hayiti. ndimo ndihuta, nakererewe. Uri muri Nakererewe. Nangaho nca ndimo ndafata akazi kutaranambye. Hari ni bitatu. Bitatu. Bitatu, reka tugire tugende. Nakererewe, Dore ndaguha. n'izuba ryari Oya mva. ryambanye ryinshi. Nakererewe, ndaguha 1000, nakererewe, urimo uranenza. Boss wanjye, 1000 kuri rino zuba ntabwo najyayo kabisa. 500 uracyemera? Cyakoze cyo kuko ariko uzuba ndagutwarira 2. Oya, nakererewe. Ya 2 tugende rwose. Nakererewe. 2 nayo ngayo. Bureka zimya moto, maze kubwira, ihangane ho akanya gato. Si ko wari umbwiye ngo twihute? Oya, reka. Ibi bintu byo kumuhagarika bigenze bite? Bureka, turakomeza aho umurunda kwishyura. Eh. Babariramo amasegonda 2 y'ikiganiro, nushaka kuyanyishyura. Oya, nta Amasegonda kibazo. 2 Nta y'ikiganiro. kibazo, nta kibazo. Njye se kari amafaranga, nta kibazo, njye ndi mu kazi n'ubundi, njye ndi mu kazi. Ese byagenze bite, boss? Ikibazo gikomeye. Ndabona utishimye. Ikibazo gikomeye ni ukuvuga ngo yewe mfite madamu, umugore mwiza cyane, ariko byabaye ngombwa ko kwa muganga barapimye basanga ntabwo ngiye mbyara, intanga zanjye nta mbaraga zifite. None rero hagati aho, ikintu nshaka kukubwira, mbabarira umfashe nguhe akazi. Mpa akazi. Ni akandi Akazi ni kazi. akahe rero? Uramfasha, uzamutera inda, uraca amafaranga, uzamutera inda, ngewe izitwa iyanjye. Mbwire, iyi moto si yanjye, ndayiverisa, sibyo? Ariko sha ntabwo madamu namuca inyuma ngo nyine. Ubwo nta kintu umfashije muri make, wowe kubita uvuga ngo nta kintu umfashije. Oya, bose aya mafaranga. Okay, dukomeze, wowe nta kibazo, dukomeze, nta Dukomereza, nta kibazo. Nta kibazo. Si Twumvikanye 2000 Kigali Heights. Nta kibazo. Ngeze aho Jya aho tugenda, ariko Warabyo, nyine ntari ibintu. ya minota twamaze tuganira, wibuke ko wambwiye ati Nta kibazo, ndayikurikira. Urayongera. Tugende muta kwa Oya, muta. nta kibazo, Tugende urayashyira. we ntwara. Urayashyira wowe gusa. Boss arampamagaye, ndamubwira ngo ko n'abana namukoreye ibintu bye. Yego boss. Bimeze bite, kadogo? Meze neza, boss. Amakuru? Cyane, meza cyane kabisa. Hanyuma amafaranga akohereje warayabonye? Cyane, narayabonye, andi ya kabiri yose uko ari 300 nayabonye. Sawa, hanyuma akazi kanjye se waragakoze? Sha, uzagaruka naragakoze. Uzamara iminsi ingahe harya? Oya, nzatinda, nzamara igihe kirekire. Uzaza narakarangije, ameze gutya bura nk'ukwezi ngo Wowe bya kora akazi, kandi wa munwa wawe narakubwiye ngo uzabimire bigwe mu nda. Oya, narimize no mu nda ngo bi. Sawa, sawa. Ikinaniye amafaranga erega urajugunya, narimize, ni nk'akazi. Sawa, ngaho ntaribi, turi kumwe. Sawa. Usuhuza abo mu rugo. Ndamusuhuza. Yego. Boss wanjye ko naranabikora se, ko ngiye kugerageza mbikore vuba na vuba, azaza asanga ndabinyara. Ye kado, kadogo. Mabuja. Se kuba ugenda ushira n'amabuye? Baba Ubundi we, mabuja, mba nananiwe, akazi kakarinda kunturitse umugongo. Akazi se kari hano? Haba akazi, hari abana uheka. Umesa. Kumesa se umesera nde ko boss nawe uhari? Wowe se? Yewe se umesa ibyo nirirwa nkwana hano gusa. Ari akazi noneho guteka, iyo ngeze mu gukoropa none ndakoropa umugongo ugataga, meze neza. Meze neza. Umva ngo icyo nagushakiraga si ibi, ko utajya ubikura, ntabwo biba bigushyuhiye? Arumva ari byo bishyushye. Ese ko ubikuramo ukabijugunya hasi? Nari nibagiwe. Bamaze mubwire ese ko muragenda uba keza biti? Yego se. Murabona akabogari. Ubwo nibwo ubibonye boss amaze kugenda se? Rwose se boss aje gute mu kiganiro cyanjye nawe? Nta kibazo, ko mbere utabimbwiraga se nabi? Mu gihe adahari nyine n'ubu ndareba. Umva se mubwire, urabona nyine hashize igihe kinini boss agiye, ntabwo ari kinini nako, ariko igihe gishize nabyara nyine n'akana. Ndabyo narabyumvise muvugana. Ariko nawe urumviriza ye. Boss ngafite ibihuhwe, nta kintu. Aho yaceceka, agabanya amagambo. Icyo nyine nashakaga, nagira nyine unyeranje tu. Waranje gute se? Gusa kuko waranje nabyize. Kwaranje umuntu ukamutwara ukamujyana iwawe ukamwaranja gute? Ntabwo mbyumva, mabuja. Hariya uturuka he? Iwanyu ni Majyepfo hariya za Nyanza, za Butare. Nyanza. Abantu baturuka i Nyanza baba bafite ubwenge. Icyo nagira ngo mubwire, kunyeranje nyine tu, naba nabona akana mu gihe boss byamunaniye akaba ari we ubikora. Nkagutera inda? Yego. Ko narabikora nari mu mabuja. Kuba utarabikora nuko uba ugiye kubikora si ibintu bitandukanye. Ndakwigisha. Wangisha ukuntu bikorwa? Yego. Mwese mabuja, urabona amafaranga cyangwa uwo mwana tuzamufatanya, igice kimwe kibi cyawe nanjye ikindi kibi cyanjye. Nzamufatanya nande? None se Kereka ko nta mugabo agira se. Nese umugabo wawe ko ndi witenda Aha, nyine umugabo wawe? Tuzabyumvikana. Nta kibazo, nzaguha nayegana nakongera n'umushahara. Nta kibazo nyine, umushaka ngo twagenda. Mana yanjye, ushaka umugabo ntabwo yisunitse akwambara akantu kagufi. Noneho ibi bintu byo hasi byashikuranye. Byashikuranye, kandi navuze ko ari ubwa mbere ugiye kubikora. None se hanajyaga amabona kuva ndavuka? Ubundi ntabwo ahantu ntahabona, ni impamo. Uri buhabone. Tugenda aho. Wasoje gukora ibintu byose se? Nabikoze, ntanakora ikintu, ntabyogeje, ibyo byanahiye, ahubwo nijya kurya. Sawa, tugende. Tugende. Fata n'amakote yawe. Akanya wabigeze, ngiye gukora akazi. Ariko narumva koko. Mukantu twaze nanjye mbere. Amafaranga z'ibihugu, hari ikintu Imana ubundi iha umuntu, ikindi ikakimwima. Yabahaye amafaranga pe, ariko kwinjizamo hano byari byaramunaniye. Umeze neza se? Umwana arimo aratera neza? Umwana ameze neza pe. Umwana wanjye rero sinzamujya kure. Harya bose azaza ryari? Bose arataha uno munsi. Ye? Uno munsi. Bose uyu munsi arabara? Saa 9, saa Saa 9 arabara? Arabaye? Saa 7:30. Ese umva, maze nkubaze, ubu ko bose abaje, uzajya wongera ume koko kwirinda ibikwiye gukwirakwizwa buri mugoroba? Oya, ubwo nyine bosi naza sha, sinzi uko bizagenda pe. Dore nkubwire ukuntu uzamubwira rero. Nakwegera, ujye umubwira ko akunukira, yuko inda yakuguye nabi, ari ngewe ushaka, urumva? Noneho bitume ajya kure yawe. Nakwegera uruke, noneho umwereke. Urashaka kumwirukana rero? Ntabwo ntacyo, ntuzamwirukane, ariko ajya kure yawe. No kuryama aryame kure, tuba ari ngewe twirananira. Ubwo mwana. None ubu nzemera kumva muri kugira mu buriri njyewe mani? None se ko naguhamagaye ngo uze umfashe? Nese Byarangiye ubaye nzemera? umugabo wanjye. Ese biragarukira kwa Twavuze ko nzaguhemba, sibyo? Si twavuze ko nzaguhemba? Ubu uzamemba gusa nayo? Nzaguhemba nyine ku bw'akazi wakoze, birangiye. Ndimo ndumva nta n'imbaraga mfite pe. Ariko reka ibyo, reka rimwe na rimwe nanjye. Rimwe na rimwe tuzatwiranja, ariko mu gihe bose ahari ntabwo biba. Nta kibazo sha, mana yanjye. Ubu se umugore wanjye nzamutera niba mfashwamo sa? Nta kibazo, naza bose. Asanga ugaramye aho Bose aze ngaho. umubwira yoza ibikombe. Njye ntabwo naba nateye inda mvunika ngo njye kwirirwa noza ibikombe. Ariko na Romeo bose uribuze kukoza. Ubimubwire rwose. Urabona iyi ikeneye nk'uwayiteye akajya ahora ayikorakora, umwana akamera gukorakora neza. ku nda none. Neza se njye wayiteye? Oya, rindira, uravugana na boss wawe. Wowe ubivuge. Njye ndumva nta mbaraga Uwo nifite. mubwira kuruka umwe yakwegereye, ajya koza ibikombe anateke. Ngo genda, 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 genda ujye kuba uruhuka. Iyo ni umuyo koko. Mwamaye nka data kado we kado. Umuntu uri kunyeba ngo ndi kadogo, urabona ndi kadogo koko? Shaka kado ko ndeba ahubwo mwamaye nka data. Sinwe komera, komera mugabo udatera inda. Bite bya? Komera cyane. Uvuye muri misiyo rero? Amafaranga naguhaye kurenza ngo mugabo udatera, mvuye muri misiyo. Ahubwo mva mubwire ibanga utanazi. Akazi waragakoze? Naragakoze neza. Ubu aratwite? Inda se ni babiri, uzananyongera n'andi nureba nabi. Ubu yaratwite, yarasamye? Afite indedo iragera hariya. Ngiye gushaka do, wibuke ariko uracyari kadogo, wibuke ibintu twasezeranye. Warabaye uretse kunyita akadogo. Kandi birenga umunwa wawe, narakubwiye ngo. Erega ikintu ntibirarangira. Uriya mugore noneho yarantwariye. Yaragutwariye? Abashaka Ugiye mbabe kuvuga ko hafi. gushaka. Urumva? Ahubwo ugenda ujye koza ibyombo, uteke, kuryama mwegere. Ngo? Ujye kure. Umva, iriya iravamo, ikinisha ivemo, ndeba uzakura andi mafaranga yo gutanga. None nakora iki Ugomba kugira ngo kureka itavamo? kumwegera. We mbwira ngo ikintu nakora Ikintu kugira ngo wakora, itavamo. Umugore wawe ntukamwegere. Uzagenda woza ka kazi nakoraga kose ukorope, nge nzajya ngumya nyiguyaguye, umwana azavuke ameze neza, ari smart, ari umuhanga. Mwegere yahita ivamo? Yamaye uretse umusuhuza. Oya, tega amatwi wumve. Byaba kugira ngo izavemo, bitewe n'uburyo nari nyikeneye, amasahani nzayoza, toilette nzazikoropa. Byose uzajya unamesera. Ariko inda ivuke. Ubundi Nta wite kibazo. ku mugore wawe. Nta kibazo. Nta kibazo. Ariko ntibizarenga umunwa wawe. Bose amazi ashizemo, uranzana. Ntibizarenga umunwa. Jye ndayazana, ariko nta kibazo. Urazana amazi. Ah, Chéri, naje sha, naje rwose chéri, naje sha, baragakaza pe. Chéri, uraho neza? Winyegera pe, wisize inyuma biranutse. Yeah? Winyegera ariko, wamubwiye akareka kunyegera wowe. Uretse kugira ngo indi ivemo. Ese ibyo mwavuga ko ariko Hagarara hepfo. Jya kuri indi itavamo. Ariko uyu mugabo azabwirwa yumve ryari ko ujye nakubwire ko inda yavamo? Reka shaka zimwe yewe. Menya ari babiri bose, genda ujye koza ibyombo. Mabuja. Zanira intebe nicare. Zanira intebe. Iravuba. Ntabwo ari chéri wawe. Nari ndetse ubu inda ni iyawe. Ntabwo urakuye amafaranga se? Ntabwo manda irarangira. Ntacyo sinzajya Umwana mukoraho. avuke maze mbone n'icyo umukora. Nijye wemerewe kuyikoraho. Komeza n'intebe yicara, ahubwo urimo uramutse. Emera mvunike, nzagakora, ariko uyu mwana azavuke sha igisuzuguriro cy'abaturanyi, ngo umugore wanjye ngo natwite. Ufite inanga z'ibihugu. Inanga zanjye ni ibihugu. Warahuritse ibinanga byawe. Ntuzabivuge. Wimwegere taruka undi yavamo. Ntuzabivuge, ntuzabivuge. Ntuza amasaha n'amasafuriya. Ntibizarenge umunwa wawe. Akirandurira n'amazi. Umugore wanjye yaratwite sha. Jya kure taruka, jya kure taruka. Agasuzuguro k'abantu b'aha ngaha Imana iragakuyeho. Genda ariko taruka, umwuka wawe nawo wonyine watuma aruka. Ubu yahita aruka ngo Yivuga, yivuga, indi itavamo. Aho kugira ngo ivemo, ngewe na toilette nzayikora. Uzi ukuntu gutera inda bivuna? Nafashe iminsi 2 ndi kuyitera. Byarananiye se? Ariko umunwa wawe, umva. Ni gutyo n'umuntu ngo pi. Bihangana sha, bihangana, natinze. Icyo watinze ariko ubundi wari umuntu. Nari nkiri guhindura imyenda. Bwakira, reka nze mbe noza ibyombo. Ibyombo nabonye bitogeje, navugira vuba. Reka mbe byoza nari bisheri kazi nyine mba nagakoze, ariko nari Azakumanuka. Hajya umunywazaho yahita ivamo. Leta ivamo utanamwegeraho. Aho kugira ngo ivemo, reka ngende. Jya kure, jya Ngiye kure. kuzana ibyombo mbe byoza sha. Zana ibyombo ube wose. Ujye gukoropa kinateke. Ko ndi umugabo. Ndi umugabo pe. Ndi umugabo. Byoze neza kandi nabonye agiye boza nabi ugasanga Rero akamenyero ariko kugira ngo uzave muri kumva. Ukuntu wakoze ibyombo utadusaba. Oza vuza dusakuriza ariko urwo rusaku rwose ubundi ugira mu mutwe. Mana yanjye. Abo bose babura ubwenge. Nijye uzarota uvuka. Abo bose babura ubwenge. Imana yabaha amafaranga ibiri mu bwenge. Gabanya umunwa ariko kado. Ngabanya Kuko nyiri boss n'ubu. Ariko ngabanya umunwa. Hejuru y'ibi bintu nsigasiye. Aho kugira ngo ivemo nari. Ni ukuvuga ngo rero kadogo tugiye gusezerana. Kado, urimo uramena amazi kuri boss wawe sha. Wagize vuba sha. Wagize vuba ukoza ibintu. Genda ishasi. Nese ubaha akazi nakoze karoroshye. Ufite ivogo. Waza vuba ahubwo ugende unateke, ndumva nshonje. Se weho urakanura ukanura. Icyo uzashaka cyose nzagikora ariko iyo nda. Nzajya nyikoraho buri segonda ndebe ko umwana yazakura afite Gira ubwenge. vuba ujye kuzanira ibumba ku isoko. Jya kuzana ibumba. Gira vuba, banza woze ibyo byombo. Gira vuba, gira vuba, ndanashoje. Uteke ibintu uteke biryoshye. Uteke ibiryo biryoshye. Ese sheri, ntabwo nyiri boss. Wose udatera inda baho. Ntabwo nakubwiye ngo kandi uzaceceke. Nyine ceceka nawe. Bijya biba hano mu rugo. Ntari bigira vuba, reka niba ushaka kwimena inda ubwo igisiga cy'urwarorero kimenya inda. Ariko umva. Sawa nyine. Erega wageretse akaguru ku kandi mu rugo rwanjye. Ariko uyu mugabo ameze ateshe. Uyu mugabo itsinda ntikibyara kitsiragira n'amagambo. Wakogeje ukangabura naricwa n'inzara. Ko ndamutse mvuye n'umwana wawe twajyana. Akoze karananiye, reka kanihangane, sinzaba tivuka. Byigire n'amezi make ubyigira, ndabona ntivutse. Ntacyo Nivuka. zamaze kubyibuha. Nivuka ariko nzongera mbikore. Njye mukoraho uko nashakaga. Bizaterwa, umugore nagushaka ntaribi, natagushaka nabwo uzaguma ku ruhande ntaribi. Reka indi mvuke umugabo. Reka indi mvuke nigendere njye kwita ku muryango wanjye nanjye. Yagenda umwana wawe yapfira mu nda. Reka mukoraho buri Aka ni agasuzuguro, birakabije ibi. Ibi birakabije, ibi birakabije. Umva sheri, ibi birakabije, izo nda nishaka inavemo noneho bigeze, ibi ndabirambiwe, ibi bintu birakabije. Uyu mugabo wa Yagiye kugeretsa akaguru, yagushizeho akaguru, nawe wamufashe wigwanisa ngo agutenda, ariko hano wagira ngo utwite marayika hasi gusa. Aho kugira ngo mukomeze munsuzugure agasuzuguro, mukomeze gutya, nzakomeza nitwe nguma. Umva, reka nze nkwereke, reka nze nkwereke. Usaze. Urava muri uru rugo, uraruvamo n'ingiye bose. Reka agasuzuguro, reka nawe waratuje. Ubaye iki? Reka nawe waratuje. Nakubwiye ngo nushaka bari marayika atwite, iyi ndi oya, oya. None ko gutera inda byakunaniye. Ko byakunaniye. Umva, ndabasohorana mujyane, ndabasohorana wa mugore we. Njyewe wibeshye umwana. Ndabasohorana. Ariko uratwite. Arasaze. Umva kadogo, guhera ubu ngubu hari ideni ngufitiye, hari ideni ngufitiye. Ariko Banze ko- nkwereke. Oya, reka nze nkwereke. Umugabo yarakaye. Umva. Urubona rumaramo kabiri ba. Umva kadogo, umva nkubwire ibyo nakubwira, ngwino hano, ngwino hano tuvugane. Ngwino hano ugire icyo nkubwira. Wariye karungu, uriya mwana wagira ngo azapfire mu nda y'uriya mugore. Kadogo. Ndimo ndakumva. Umva rero nkubwire kadogo. Njye naguhaye akazi, naguhaye ubutamwa wishyiraho na ngenda. Ngenda yego. Urimo urarenga umurongo. Ni uriya mwana ujya Urimo urarenga umurongo. Umurongo sindi. Tega amatwi wumve, aho kugira ngo nzakwice. Unyica? Yego, cyangwa wowe unyice. Dupfa umugore nishakiye nkamukwa inka zanjye, nkamutangaho ibiki n'iki byose. Wabitanze ariko ufite inanga z'ibihuhwe, nabyo byibuke. Winkomeretse, tega amatwi wumve, tega amatwi ibyo bintu ngo inanga z'ibihuhwe. Guhera ubu nonaha, aka kanya ubu tuvugana, ubu nonaha ubu tuvugana, hariya ni mu rugo iwanjye, ninjye ufite ijambo rya nyuma mu rugo rwanjye. Uragenda ufate icyitwa icyawe mu ibanga, icyitwa icyawe cyose mbone. Inzira yakuzanye n'uyizi, urayizi inzira yakuzanye. Umusuzi uratinda. Ngende nk'umurabyo? Umusuzi uratinda, niko nakubwiye, n'umurabyo. Ndagenda Uratinda. nk'umurabyo. Uragenda nk'umurabyo se gusa? Sirandi izavukara njye natagoyaguye. Ibyo ntibikureba, genda, vira mu Reka rugo. nguhe amahoro nigende. Vira mu rugo, vira mu rugo, genda. Kikozi gitashye urugo rwanjye ngo ndategereje ngo inda, ngo ibiki n'ibiki, ngo barakwiyakuye, umugore nawe yararembiye, ntagenda. Chérie, ndamwirukanye. Mwese. Ntabwo agasubiza. Wowe ugiye hepfo pe, kumva uri kumukina. Nahigira, nta kibazo. None se muvuye mu biki wowe? Dore nagiye, nagende. None se uramwirukanye? Kadogo, nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo gende nk'umurabyo. Chérie, uramwirukanye? Vira mu rugo, namwirukanye, nagende. Nimba umushaka nawe kandi murajyana. Inda izavuka koko kandi njye bajya kuyigoyaguye. Nitavuka izabyihorere, nitavuka izabyihorere. Genda, akazi wakoze nyine. Nakubwiye ngo iki? Warakoze, genda. Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo toka, vira mu rugo, genda. Mvira mu rugo nimvira mu Rwanda se? Genda, toka, mvira. Akagabo gafite inanga z'ibihuhwe ntigatinya. Ehehehe, urabyongeye, urabyongeye, urabyongeye.